muri iki gihugu. I don't know if in this country hari umuhanuzi unduta. There is a prophet greater than me. Ibimba bwiya sukwirata. I am not boasting. Kandi Imana ibimbabarire. And may God forgive me. Niba hari akantu ko kwirata ka. That is a sign of sins iko muri iki gihugu. I don't know if in this country muri Africa. In Africa ufite umuhanuzi umeze nka. If you have a prophet like me. Muri iki gihugu mbabwiza ukuri no muri Afrika nta musore w'ibogari uhari nkanje urumva ndetse na Jane twe babiri twenyine n'ubandi bazaza muzababona nyuma wenda bashobora kuzaza muzamushakisha natwe tugiye gutangira gahunda yo kujya twakira abasitari b'abagore baza mu Rwanda urumva nk'ukuntu bari abakobwa babigenza ibyo bintu ndabyamaganye ku izina rya Yesu niba muri iki gihugu hari umuhanuzi unduta Africa mufite umuhanuzi umeze nge ewe tabyita kwikina Chris nawe rero n'izindi warumuhanuzi umeze neza mu Rwanda nkawe nawe nzi bibabwiye ewe ngira aho mvuka rwose nawe sinzi ko muri iki gihugu no muri Afrika muri rusange hari abajama bakoze umubiri nkatwe ibi tuvuga so kwirarira Imana itubabarire birashoboka ko bazaza ariko kuva tukiriho muzabona I'm telling you the truth. Muzabimenya twaragiye. Kawayani kwiryoshye cyane. Boss, muri iki gihugu no muri Afrika hose, nta muntu n'umwe ukora ikawa imeze nk'iyanjye. Ushobora kumva wenda ari nk'ukwiyemera ariko nta muntu n'umwe ukora ikawa imeze nk'iyanjye. Wenda ashobora kuzaza mu gihe ntahari, mu gihe ntakiriho, ariko ubu ngubu mu gihe mpari, nta n'umwe uzaza. Niba hari n'umwe babeshe ko ashobora kuba ayikora kundusha, Guys, sinzi niba muri iki gihugu hari umuntu waba ufite dread nziza nkanjye. Niyo yaba hari sinzi. Ntabwo naba muzi, ni ngiye ugenyine wiyiza. Hey. Dreads lock last. Thank you Pichu. Sinzi nimba muri isi dutuyemo, muri Afrika. Muri Amerika, muri Asia, muri Australia. Hari umukobwa mwiza kunduta. Kandi nimbaje mu nakano ko kwiyemera cyangwa kwirarira Imana imbabarira. Ariko mugiye nyiriho nawe muzabona. Wenda ashobora kuzaza naragiye. Niye mwana mubona muzamumbwire. Munamunyereke. Munamuzanira mubone. N'Imana irabizi ko nawe mwabona. Muri Amerika ntuyemo ndetse yaba no muri Asia no muri Europe n'ahandi hose ku isi nta musore nzi witonda nkanjye ibi mbabwira ntabwo ari ukwirata yemwe niba harimo n'akantu ko kwirata Imana imbabarire gusa mu gihe nkiriho nta musore muzigira mubona witonda nkanjye yemwe niyo yanaza ni umwana nzabyara niwe uzansimbura kuri uyu mwanya ariko mu gihe ntarabyara kandi nkaba ngihumeka ni ngiye musore kuri isi witonda muzabwire na FBI bafashe gushaka nimumubona muzamunzanire hano murebe kuko nta musore muzigira mubona witonda nkanjye never sinzi niba muri iki gihugu hari umunyamakuru umeze nkanjye ibi mbabwira si ukwirata niba harimo n'akantu ko kwirata Imana imbabarire ariko sinzi niba muri iki gihugu muri Afrika hari umunyamakuru muzabona umeze nkanjye wenda zaza igihe nzaba nakiriho birashoboka ariko muzamushakisha nimumubona muzamumbwire ko muri iki gihugu mufite umukobwa uzibije kumubwira ibi mbabwira si ukwirata kandi Imana imbabarire nimba hari akantu ko kwirata karimo Sinzi ko muri estate ya Arizona cyangwa se muri Amerika hose mufite umukobwa uzibije nkanje birashoboka ko azaza ariko mu gihe ndiho ntimuzomubona abatabyemera mufite ibibazo ndababwira ukuri yuko muzobibona naragiye sinzi niba muri iki gihugu no muri Afrika hari umukomedi umeze nkanje Niba naje makantu ko kwiyemera Imana imbabarire
ariko ntawe nonese mbabeshye nyereka mbabwire sinzi niba muri uru Rwanda mufite ibogari nkanjye ntagaruka kwiyemera niba niyemeye n'Imana ibimanire no muri Afrika nta bogari mufite nkanjye wenda rizaza ariko mugiye nyiri muhano muri Afrika mu Rwanda nta bogari mufite nkanjye ewana na bogari mufite nkanjye kabisa sinzi ko muri iki gihugu hari umukobwa mwiza unduta ibibabwira si ukwirata imana imbabarire niba harimo n'akantu gatoya ko kwirata sinzi ko muri Afrika mufite umukobwa umeze nkanjye birashoboka kazaza ariko mu gihe nkiriho ntimuzamubona muzamushakisha ahantu hose umumbwire hano muri Dallas ndetse no muri Amerika muri rusange usibye n'ahangaha ndetse no ku isi hose nzi yuko nta musore n'umwe ufite ubwanwa bw'ubwanditse ntagarukwiyemera kandi niba niyemeye Imana imbabarire uzambonera uwo muntu azamunzani nzika atazigera aboneka mu gihe njyewe nkiri hano kuri iyi si ntago muzigera mumubona njyewe never